ni Bahati Savye Nyarurembo, ndi umuyobozi w'umudugudu wa Nyarurembo, Alphonse umugabo wa Nosiata. Mwakoze kuza. Muraho neza. Maze kubakimira, nitwa Dansira. Ntabwo nkina mu ikinamico y'urunana, ariko hari indi kinamico nkinamo nayitegurwa n'urunana ita ku buzima bw'abana. Mujya mwumva Ikirezi? Nyina rero nitwa Rebecca. Ariko muko uyu mwana n'ubwapfa n'ubumuga ugomba kumujyana kwiga. Abantu bose baratereza mu mwana wanjye yavukanye ubumuga. Njye ntabwo nzamusubiza mama. Ubwo si byo kumva bishoboka. Ntabwo nabikwemerera. Mwiriwe neza. Amazina yanjye nitwa Uwera Clarisse. Nyarurembo ni njyewe mwana bafashe ku ngufu. Muramumenye? Nitwa Kanengwa. Nabyaranye na musaza wanjye. Yes tugiye kurebera hamwe rero abakinnyi b'urunana ngo muramubona Aline kabisa, ndetse ngo uwo Mutesi ukinana na Petero cyane nubwo muri iyi minsi atacyumvikana. Tugiye kubarebera hamwe bose, ntucikwe weho reba video mpaka uyirangije ubarebe bose. Utarabonamo ito twandikira muri comment tubwira ati uyu n'uyu ntago tumonye, ariko ndizera ko murababona muri iyi video kabisa. Umvaho gato kuko Mutesi na Petero bigeze gukina barahashumika katumye bamenyekana cyane. ngo ukipete ndakiye mfite akazi kenshi ababyeyi banjye bansigiye mute. ubwo se ugiye twumvikanye iki? none se ko twabuze umuti w'ikibazo dufite uragira ngo nirirwaho koko bimara iki mute? Oya pete, oya rwose winsiga tutumvikanye. ngira ngo urabibutse rero nimba utamwibukaga ngo uwo Budesiana nawe ukina kabisa, afite umugabo we bita Filipo Budesiana, ku ijwi rye ryiza cyane ndakeka muzi, uwo ni Chita Magic bari kumwe, mutagira ngo nawe ni umukinnyi wo mu runana. Abenshi bazimenya ku izina rya Keve. Nyine iyo runana nziga. Wiga ibiki? Wiga hehe? Ugeze mu wa kangahe? Niga mu wa kane, level ya 3, Saint Philippe muri comptabilité. Abantu benshi bakuzi nk'akana gatoya mu ikinamico runana. Wiyumvise gute ko ugiye kugaragara nk'umuntu mukuru? Nyine ngomba kugaragara uko ngana, nyine abenshi nyine ko ijwi ryanjye bumva ndi umwana, ariko nyine no mu myaka ntabwo ndi mukuru cyane. Ufite imyaka ingahe Aurore ubu ngubu? Ubu mfite imyaka 17. Hanyuma rero tuganirize utubwire igihe winjiye mu ikinamico runana, ni ryari wakinnye bwa mbere? Bwa mbere nyine nari mfite imyaka nko muri 5 gutyo. Ni mama wanjyanye nyine njya gukina mu runana. Hanyuma se mama wawe nawe araza kumutubwiraho murakinana mu runana, yabikubwiye icyo gihe? Ukuntu yabikubwiye wari gato cyane, waba ubyibuka? Tubwire memories ubifiteho. Memories mbifiteho nyine, mama najyaga nyine nari ndakana gato, nigaga muri gardienne, ndakeka niba atari mu wa mbere cyangwa mu wa kabiri. Nyine najyaga mbona agenda nkamubona kuri televiziyo nkamwumva, nyine rimwaza kumbwira nyine ngo nanjye baranshaka. Numvise nyine bikunze cyane ko numvaga nshaka kuba nka mama. Ngo muramwumve rero Kerere nawe umukobwa wa Bushombe ndetse na Kankwanzi, umukobwa nawe ufite musaza bita Obama. ngo Lopez nawe umwana wa Agnes Rangda Mukamisha nawe ngo muramubona neza cyane. Nyiramariza umudamu wagowe ndetse kuba muzi akina muri Manyobwa, niwe ukina ari Manyobwa muri Museke we nabo nimba mwashaka abakinnyi ba Museke bamwatubwira muri comment tukaba bazanira. Ruremesha nkuko twamutangiranye nawe nguwo, ndetse na Nadina umugore wirwanaho wabiciye bigacika Nyarurembo. Nimba ukunda urunana byagorana kuba utazi uyu mudamu. Petero kabisa amanyanga.
Patrick murabizi ko muri minsi yanatinda akayihakana. Bushombe nawe nguwo mugabo rwose wabiciye bigacika ku badamu. Yitwa Obama, ni umuhungu wa Bushombe. Bushombe na Kankwanzi, ariko mureke yivugire ahereye ku mazina ye bwite muri twinjira mu kiganiro. ubusanzwe nitwa Diana Brice, nkaba nyine mwana nyine ndo umuhungu nitwa Obama, umuhungu wa Kankwanzi na Bushombe. Kabisa Obama ngo nababwiraga uvukana na Claire, bakinana neza cyane, ndetse umukinnyi bamwita Stefan, ndetse n'umukobwa bita Nyiraneza muzi ku ijwi ryiza cyane. Ivona ndetse n'abandi. Turacyakomeje kora subscribe uwo munsi, ubundi utwandikire muri comment ati dushyirireho n'aba. Benita ukinana na Mutesi, nguwo nawe umukobwa mwiza cyane, bugaragara ko uko avuga ariko anasa. Kora subscribe umunsi mwana kumwe na Ismail Jeje.